Imana ibahe umugisha, kadusome ijambo ry'Imana mu gitabo cya Yosuwa cya 22 umurongo wa 15, aravuga ngo: kandi niba mutekereza ko ari bibi gukorera Uwiteka, uyu munsi nimwitoranyirize uwo muzakorera. Niba ari izo mana ba sogokuruza bakoreraga zo hakurya ya rwa ruzi, cyangwa imana z'Abamori, bene iki gihugu murimo, ariko jye n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka Imana ishimwe cyane. Ijambo ry'Imana uyu munsi rirakubwiye ngo ukwiriye guhitamo Imana ukwiriye gukorera. Ariko ndakwifuriza gukorera Imana nyamana, Imana yari mu ijuru n'isi, Imana itabara, Imana ikora imirimo, Imana ikora ibitangaza. Imana ibasha kugira icyo ikora ikakirema kandi ikagikomeza. Imana ivuga bikabana, tegeka bigakomera. Ikora imirimo n'ibitangaza, izura abapfuye, ihagurutsa ibirema bikagenda, ihumura impumyi, ibohora ingoyi z'ibyaha ikava mu muntu, akaba umuntu muzima uhora uhimbaza Imana, afite umutima unezerewe, afite amahoro menshi atemba nk'uruzi, bigatuma umuntu avuga amagambo akwiriye, bigatuma umuntu aba icyitegererezo cy'imirimo myiza, bigatuma umuntu akora imirimo myiza yo gukiranuka, imirimo y'urukundo. Ariko hari abajya bahitamo, bagahitamo gukorera za mana ngo basogokuruza bajyaga bakorera hakurya rwa ruzi, bagahitamo kuraguza, bagahitamo kurakara, bagahitamo kugira umujinya, bagahitamo kuroga, bagahitamo kwangana, bagahitamo amacakubiri, bagahitamo intekerezo mbi zipfuye, bagahitamo ibintu bibi cyane. Ariko uyu munsi ndakwinginga ngo wongere utekereze, uhitemo umwami ukwiriye gukorera. Ndakwingingira gukorera Imana y'amahoro, uyikorere ku manywa, uboneke muri repetisiyo, uboneke mu masengesho, uboneke mu mirimo myiza, uboneke mu gukora neza, uboneke mu kugaragara neza, uboneke utanga ibitekerezo byiza, uboneke utanga inama nziza zikwiriye zubaka umurimo, zikomeza umurimo kandi bituma abantu bagana kure heza. Imana iguhe umugisha kandi Imana ikwishimire ndetse ikomeze kunezererwe. Uyu munsi wongere uhitemo gukorera Imana nyamana yari mu ijuru n'isi. Asoza avuga ijambo rikomeye cyane Yosuwa, aravuga ngo ariko jye n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka. Ni ukuri wowe n'umutima wawe n'ubwenge bwawe n'intekerezo zawe n'ubutunzi bwawe, uvuge ngo jye n'inzu yanjye, njyewe n'umutima wanjye, njyewe n'umugore wanjye, njyewe n'umugabo wanjye, njyewe n'abana banjye, njyewe n'ubusore bwanjye, njyewe n'ubukumi bwanjye, nzakorera Uwiteka iminsi yanjye yose nzaba nkiriho. Naba ndi muzima, naba mfite ibibazo, naba mfite intambara, naba nzamuwe, naba nciye bugufi, naba noroheje, naba nkomeye, njye n'inzu yanjye, njyewe I myself, I will serve the Lord. Nzakorera Uwiteka, ni Imana nyamana, ni Imana ivuga, ni Imana ikora, ni Imana ifite imbaraga nyinshi. Nuyikorera nayo izakorera, nuyikorera nayo izaguhesha icyubahiro, nuba mu ruhande rwayo nayo izaba mu ruhande rwawe. Yabaye mu ruhande rwa ba Daniyeli ubwo bagambiraga bakavuga ngo sinziyandurisha ibyo kurya by'i Babuloni. Yabaye mu ruhande rwa ba Moridekayi ubwo bavugaga ngo nta yindi mana tuzaramya ukeretse Imana nyamana, Imana yonyine ikomeye. Nuba mu ruhande rwayo izabana nawe nk'uko yabanye na Yosefu kwa Potifari. Nubana n'Imana izabana nawe nk'uko yabanye na Zorobabeli. Oh, haleluya.
nubana n'Imana izabana nawe nk'uko yabanye n'uyu Mose, nuko yabanye n'uyu Yosuwa tumaze gusoma, nuko yabanye n'aba Mose n'abatwandije. Bageraga imbere y'inyanja, inyanja ikitandukanya, bakambuka bagakomeza urugendo, bahura n'ibigeragezo, Imana ikakora imirimo n'ibitangaza. Babuze amazi, Imana ikabaha amazi. Babuze ibyo kurya, Imana ikabaha ibyo kurya. Babuze ibyo kwambara, Imana ikabambika. Bahuye n'amakuba n'ibigeragezo, Uwiteka Imana ikabatabara, ikabarwanirira, igakora imirimo n'ibitangaza. Uko niko nkwingize ngo uyu munsi wongere ugambirire neza, ukorere Imana nyamana, njye n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka. Ntabwo tuzagaragara ahantu barwanya Imana, ntabwo tuzagaragara ahantu basuzuguza Imana, ntabwo tuzagaragara ahantu bavuga ibitari iby'Imana, ntabwo tuzagaragara ahantu batamamaza ubwami bw'Imana, ntabwo tuzagaragara ahantu hari amacakubiri n'ibindi bintu bibi bitatunganiye Imana, bitanejeje Imana. Aho hantu ntabwo tuzahagaragara. Ibyaha tuzabitera umugongo, ubusambanyi tuzabutera umugongo, inzangano tuzazitera umugongo, ahubwo tuzapromoting urukundo rw'Imana, tuzamamaza kugira neza kw'Imana, tuzavuga ineza y'Imana. Iyo niyo yonyine tuzakorera. Uyu munsi njye n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka. Imana ibaha umugisha, kandi Imana ibagirire neza, ibagwize, ibaganze, bageze kure, mushobora gukorera Imana iminsi yanyu yo kubaho. Murakoze. Uwiteka barebe neza kandi abaha umugisha, ndetse asubize n'ibyifuzo byanyu byose, kandi umwuka wera n'ubuntu n'urukundo rw'Imana bikomeze bibane namwe, mu izina rya Kristo Yesu. Amen, amen, amen.